umukobwa washakaga iterambere cyane muri njye. Gusa naje guhura n'umuhungu w'umugome ku buryo bw'indengakamere. Ubu ndashaka guhana uwo muhungu. Gusa ikibazo bizababariramo benshi. Ndibaza mbireke, ariko nkumva ntabireka. Oya, ngomba kumuhana kugira ngo atazagira n'undi abikorera. Ubu nta kintu koko wafasha? Ubu nta nubwo yaba yakubwiye yuko nawe maze kumuvugisha? Oya, ntabwo yambwiye aho yagiye. Gusa namuhaye nimero yanjye kugira ngo nagenda aze kubasha kongera kujya mvugisha. Muvandi, kose ndakwinginze mfasha amenya aho yagiye. Ese mupfana iki? Ko mbona wahangayitse cyane, bimeze bite? Umva, Daniella ni inshuti yanjye, niyo mpamvu ubona nahangayitse. Gusa akose ubundi nta nubwo yaba yakubwiye nibura aho yerekeje. Oya, nakubwiye ko nta hantu yeza ambwira yagiye. Ahubwo ngiye gusa nabonaga ari umukobwa usa n'ufite ibibazo byinshi. Ikindi ukabona asa n'ufite ibintu byinshi mu muri we. Umukobwa wari ufite ibibazo bigaragara. N'igihe cyose twamaranye hano mu rugo ntabwo yigeze abasha kugira ijambo avuga, n'amagambo yaba yaravuze arabarika. Harya wambwiye ko Daniella ari inshuti yawe? Yego, inshuti yanjye. Kubona wambaye ibintu isa niye. Muvandi rero unyihanganire nakubeshye, Daniella ni umugore wanjye. Kuki wambeshye? Biragaragara ko n'ibyo wambwiye byose ari ibinyoma gusa. Gusa nyine nta kindi nakubeshye, nicyo cyonyine pe. Sawa, ngo turi kumwe nyine kuzirwariza nawe. Neza, ngiye kubikubwira, ariko ndagusabye ntubaze ibintu byinshi cyane, kandi ugire ibanga. Ndatwite, n'umugabo ibibazo by'abantu byinshi cyane. Uvuze iki? Gusa uko byagenda kose, ugomba kubyakira. Mbese ndaniya byanyuze mu zihe nzira umukobwa nkawe nizera neza ko usukeye. Twavugana gutya. Oya, none se urambwira ngo nabyumva ko byose ngira ikintu mbirenzaho. Ubwo mbwira. Ntabwo ari icyo kintu cyose. Kandi ukomeza kumwakira. Uzajya utuma umubeshya. Nanjye umuntu ndababara, igihemu niyo ntandaro y'ikibi. Twareba uburyo nyine twapanga nko muri iki cyumweru yaba mu mbizi hako nyine tugahura tukaganira bitari kuri phone. Nta kibazo, nge ndahari. Wambwira cyangwa se nanjye mbaye mbonye umwanya twapanga tugahura nta kibazo. Yes, anytime, yaba kwa kabiri cyangwa kwa gatatu nta kibazo, nyine twaganira.
uretse gato uretse aho se petit frère ariko iyo uza ukarinda winjira mu nzu utanansuhuje nkaho twirirwa uba wumva ufite ukuri koko rwose rero kamubwire rwose frere ukumbabarira pe ubumbana dore no kubona simbona nananiwe birenze nawe ari wowe rwose ahubwo se wowe bite wiriwe ute nanjye meze neza niwe neza nta kibazo ariko ushobora kuba muri iyi minsi akazi katakoroheye ukaba ufite akazi kenshi ubu none batuzaniye bosi mushyashya aradukoresha nk'amapunda turakora tukongera tugakora nta poze agapoze kiwe dore kaba kangana udupoze twe do ni gutya ukavamo utabona usigira wose ngera nyine no kwihangana hose nimba urumva ni mushya nyine agomba kugira ntuza ziwe agomba kubimenyera ni akazi mu kazi niko bigenda kabisa sawa sorry nuwo twavuganaga ubwo rero gahunda niye katurebe umunsi umwe muri iki cyumweru sawa nukuri mwana wa uranshimisha uransetsa mana yanjye karuzi ko hano haje umusore ashaka Daniella umusore cyane rwose sore none se mwana wa uwo musore aha yahabwiwe n'iki ikindi numva ntiyumvisha n'iki cyari kimuzanye koko sinakubeshye ariko gusa wibuke ko wambwiye ko hari umuntu Daniella yigeze guhamagara amusaba ubufasha nibyo narabikubwiye nibyo ashobora kuba arongorera none se bavugana ko numvaga asa nkaho yanze kumuha ubufasha yarazanywe n'iki mama nanjye byancanze ariko nabonaga ari umwana mwiza gusa yambeshye yakubwiye ngo iki se bwa mbere namubajije ikimuzanye arambwira ngo ni inshuti ya Daniella ngaje kumufasha ambwiye ngaje kumufasha ndabyumva nza kubona mbona afite impeta nk'imwe ya Daniella neza ndamubaza ko ufite impeta nk'iya Daniella arambwira ngo ni umugore we naguye mu kantu mbese muri make navuze icyo ntora n'icyo ndeka none se mwana wa ko numva ibyo bintu biteye urujijo ibyo twakabimenye neza rero iyo Daniella ari kuba ari hano mama nanjye byancanze gusa yansigiye nimero ze ngo ninza kumenya aho Daniella aherereye nzamumenyesha umva rero mwana wanjye n'ubu tutakomeza kubivugaho kuko nta gisubizo twabibonera urumva dore nijoro dore urabona ko rimaze kuba rirerire urumva haguruka ujye kuryama tuzatubirebaho n'ubundi ijoro ryiza basubwo nta hejo mwana wa nibyo umva anje nkubwiza ukuri we naguhaye diru urayica rero nta yindi gahunda ngiye ngishaka gupanga nawe kugeza ubu ngubu ntayo pe shaye byo mbwira ngiye ntacyo bimbwiye mu gihe ngiye ntarabona Daniella ntacyo bimbwiye umva wa mukobwa uyinkangisha ibyo ngibyo kwanza reka nkubwire niyo nda uri kundatisha ntabwo nizeye ko ari iyanjye rero wishaka kuntera ubwoba
Yes, nje ntabwo ngira ntabwo bangira wishaka untera ubwo. We nimba udashoboye gukora ibyo nakubwiye uzabage wifashe. Ikindi ugomba kumenya ntabwo ari njye utera inda njyenyine. ariko se aje urakomeza kunyihorera urumva amaherezo ari ayahe koko? Mudo ndimo kubona isimo kumbana ndende rwose, ndimo kwibaza niba ndi umuntu bikashoboka. Mama Mudo, ubu ko aricyo ubuzima bwanjye bwangiritse koko. Gusa aje njye ntabwo numva icyo ushaka kumbwira. Ufite ikihe kibazo? Mama Mudo, ndatwite. Ngomba iki? Aje ugize ute? Ntabwo ndimo kwibishimira. Ese nuko ko wambwiye ko nta basore bakibaho, iyo nda wayikuye he? Ese ubundi umukobwa ungana utyo nkawe ugatwita ate koko? Aje urambabaje. Ntabwo ari wanyibwiye ko nta bahungu bakibaho? Iyo nda se wayinyweye mu mazi? Iyo nda wayinyweye he? Muraho yego. Amakuru yawe se? Turaho hayangize. Natwe ni amahoro. Ni byiza. Ariko rero ntabwo nabamenye. Yego ntabwo mwatumenye. Narinje kureba umukobwa uba mu hano witwa Daniella. Yo, mwana wanjye se Daniella ugira ngo aracyaba hano? Reka da, yaragiye. Ariko se ubundi Daniella mupfana iki? Daniella se? Daniella ni umugore wanjye. Ni umugore wanjye yari amaze iminsi atameze neza, aza kugira ikibazo ku bwonko. Ngiranya ugira ngo mujyane kwa muganga, mba ndamubuze, ndamushakisha ndamubura kugeza n'ubu sindamubona. Yo, komera mwana wanjye. None se wabwiwe n'iki kwaba hano? Ubwe yaranyihamagariye arambwira ngo ntahanga ngo asigaye aba. Ko narinje rero kumureba. Nese Daniella yahamagaye bangahe? Ko numva aho ngo budashobotse. Ubundi se yari afite abagabo bangahe ko nabonaga yari akiri muto? None se mama hari undi muntu waba waraje hano kumubaza? Yaraje ariko hagati yawe nawe sinumva uwaba ari mukuri. Ariko se wa musore we, wowe ukuri kwawe ni ukuhe? Ko mbona mu mukurikirana muri benshi. Ariko rero ntabwo ndi kubyumva neza. None se hari umuntu waba waraje hano aranyiyitirira amushaka? Hanyuma se uwo muntu yaba yitwa ndubundi? Uwo muntu rwose mwana wanjye ntabwo muzi izina. Yahasanze umuhungu wanjye. Mama